Rimwe Imana ihugutsemo yariho itambagira ubw'isi, yitegereza aho igeze nyuma y'umunsi umwe iyiremye. Itereye amaso hakurya ibona igihugu cy'imirambi myiza itagira uko isa, miremire, gisumba uruzi uburebure. Mu kuguma kucyitegereza cyane, Imana icishamo iraseka kubw'igitekerezo gishya urebye yari yungutse. Mvugira uti Imana ubwo iraseka kubw'igitekerezo gishya urebye yari yungutse. Reka ubwo nkeje izanyurwe, niko gushaka aho yicara cyangwa yaba yegamye ngo ibanze icyuzi icyuzuze. Nuko ibonye byanze pe, dore ko cyari cyubatse ari umurambi urambije, nta mukingo nta giti, ipfa kurambya hafi aho. Niko guhera yandika ku gitaka cyari hasi aho cya gitekerezo gishya rwose yari yungutse. Mbariza mugenzi wawe uti ni nka gitekerezo cy'iburiya Imana yari yungutse. Erega uramubajije byankana nkaho yaba abiziwe. Nuko rwose ikicara itangira kuremarema no kubika ubwiru bwayo, aho ifata amabanga yayo aremereye ikagenda iyagunira muri cya gihugu. Buri banga igashyira mu ibanga ry'umusozi, ikaguna ibanga mu ibanga ry'umusozi, ikaguna ibikora ityo ibikora ityo, irakomeza iragunaguna. Ihagurutse yitegereje neza ibona imaze kubumba amabanga 1000 agize icyo gihugu cy'amapfundo 1000 gisa neza rwose cyamaze no kwegerana. Niko gutera hejuru iti wawu. Kuva uwo munsi icyo gihugu cyitwa igihugu cy'imisozi 1000 ibitse amabanga y'Imana 1000. Mvugira uti igihugu cy'imisozi 1000 ibitse amabanga y'Imana 1000. Reka se ntabwo urugendo rwayo rwari rwakarangiye, ahubwo nibwo rutangiye. Twari tuvuyeho imaze kurema Karisimbi na Bisoke, Sabyinyo byiza bihora byishimye, Nyiragongo na Nyamuragira, Muhabura, Kigali cyayo n'abarumuna bayo ntarondora, mbese nk'umwe w'aho uvuka. Okay? Nuko imaze kukigira yitegereza iyo misozi ibona rwose iteye ubwuzu ariko ntacyo yambaye. Ishyira agatoki ku munwa iratekereza, icishamo akanya iratekereza. Nk'ejo bayungutse igitekerezo, mvugira uti Imana yungutse igitekerezo. Ho? Ntimaze kubona igihugu, ntikibumbyemo imisozi, ntibonye aho izajya yicara, isigaje sasa aho izajya yegama iruhuka iby'umunsi urangiye. Nk'aka kanya nkibivuga, umutwe yumva yungutse akantu kari ishingiro rya byose. Iti ariko nk'ubu ku giti cyanjye ndamutse nkuyeho igitekerezo, iki gihugu nkakiremera igiti, kikajya kimfubikira amabanga, izuba ryacana kikayaremera igicucu, imvura yagwa kikayabyarira ifumbire, nkahisha impano mu mbuto zacyo. Buri nyiracyo ubashije kuyivumbura nkayiha guhisheje ikamutunga, iyananiranye ihishije nkayihungura, umuhisi uyiguyeho ikamutunga, iyananiranye pepe nkayireka ikagwa ikaba ifumbire izikira intege mu mizi, ntako mba ntagize. Nanjye ubwo munsi y'icyo giti cy'imbuto z'impano nkajya nza nkicara nkegama ntuje ntumbiriye umurwa wanjye niremeye nyuma y'umunsi muremure niriwe ahandi aho heza nkaza nkaba ariho ndara, kuko mu byaremwe ntahasumba. Icyo kintu si cyo badi. Ubwo umugambi irawunoza, imbuto ngizi iraziremye, impano muri ziruzuza, babireba ukomerwa, mbega amashami akigize. Hera iyo mu bushorishori, ari abayobozi ni imbuto, abajyanama muzi ni imbuto, ari abacuranzi ni imbuto, n'abacuruzi ni imbuto, ari abanyarwenya ni imbuto, n'abariya baceza ni imbuto, ari abaririmba ni imbuto, bagafotozi ni imbuto, ari abanyabugeni ni imbuto, mu ikinamico ni imbuto, ari abasizi ni imbuto, abanditsi muzi ni imbuto, abakina umupira ni imbuto, abanyonga amagare ni imbuto. Oh, mon pays natal. Ubwo niba hari imbuto nibagiwe zanyishe muri cya giti, burya si zose zisarurwa, gusa icyo nakubwira cyo icyo giti ni kirekire, nta mbuto utagisangamo, muri cyo twese turi imbuto. Uzakweshya ko atari zo azaba yigiza nkana rwose, kuko imbuto nk'impano ni ubuzima, umuremyi w'imbuto ni Imana y'u Rwanda. Imbuto nk'impano ni ubuzima, umuremyi w'imbuto ni Imana y'u Rwanda. Maze rero bana ba Cyilima na Yuhi, nguko uko Imana yaremye impano zivumburiwe mu mbuto, imbuto zera kuri cya giti tuzi, igiti gifubitse amabanga y'imisozi y'Imana, imisozi y'Imana itatse cya gihugu, igihugu tuzi nk'icy'imisozi 1000, imisozi 1000 ibitse amabanga y'Imana 1000. Ahantu niba uhazi hampera amashyi y'u Rwanda. Nasabye amashyi y'u Rwanda, sinasabye ayanjye, nubwo ari ayanjye nayo yaba akemangwa, gusa muhumure yanjye ndayigendanira. Muratishyuka mwishime, mugwabize amacumu y'abanzi, kuko ingoma zihawe imirishyo, u Rwanda ruzira umwaga.